ndumva ndananiwe cyane. Umeze ute se? Unaniwe se uvuye gukora iki? Ese wananirwa bakoze iki? Sibwo ubyutse se? Nibwo mbyutse. Ahubwo se ko ntabyo bya mu gitondo wateguye. Andari bwo kiri cyane nari muri telefone. Bitese nta munsi ndi buke. Ndijwe mu rugo. Ubwo hambere. Nubwo mugiye kwirirwa mu rugo nanjye ndi buhirirwe. Umunsi ni kumva uri kuvuga gutya mu masaraye. Kuba wamvugishije. Ejo ubwo biri ubyina. Ntabwo simbashe no kuvuga. Ntabwo waba wansaraje. Uza niryamiye. Umeze neza ariko. None usigaye wirirwa mu biki noneho ko mbona utuntu twose dusigaye tugenda dutakara hasi twawe. Udukize. None ejo ubwo nzatora iki? Watoye iki se none? Fora nyine akantu natoye. Reka ndebe. Nagaki. Uko mba narabuze utuntu twinshi se. None se kuki tubura ahubwo tuburute? Ndaturambika niba ari mwebwe mudukuraho na nande. Tabizi se. Banda rero duhisha wowe. Ngiye se nduhishira iki? To akantu sakawe. Sinjya mbona ukambara, sinabona gukambara. Ugakuye? Ngatoraguye hari hasi. Hari akantu kari kuburamo. Nyine wagataye he? Nakarambitse hariya mvuye mu kazi. Mu kazi? Kuki wakikuye mu ijosi? Nari kurarana Chanel, ngiye kwitegura ngo njyane. Ugiye koga se? Nongere nkakwambike. Oya. Kubera iki? Turanyambika Chanel niriwe mu rugo. None se ntabwo gashaka noneho. Ariko hari akantu kari kuburamo. Ntabwo nje nkazi kamwe kagasaraba. Kandi iyo ukambaye katarimo ntabwo byaba bisa. Ngaho kanyambike nje ntabibi. Nako nyumva. Mwami. Ariko uzindutse uzindutse. None se agakantu. Byihorere cyane gukumbuye. Nyine hari akantu kari kuburamo. Ese niba kabura ndabizi ngewe. Subira hano gakuye. Ntabwo nsubirayo. Ibyo kuzana kandi. Serene narakabuze maze iminsi. Urampa iki rero? Kireka n'ukazanana na bene n'akaboro kako. Nazo ndaguha iki utazanye byose. Ariko ngiye nari nzi yo wagataye kuvuga nkaho ari nge wakibye. Wasanga ari nawe wakibye. Nase narakabuze. Nkamaze iki? Ukampishe. Nkaguhishe nyuma yaho. Sinzi ubwo kugira. Nzongere nkaguyemo gift se. Nzongere. Sangaje kuvuga biri kungora. Ajya gukorera iby'ibitanga w'isi n'ibiki. Birasharira ariko sinzi ko bishobora. Aya n'ubundi nge ntabwo mbikunda ibintu by'ibitanga wese ntabwo mbikunda. Nyine urabinywa no se hari umuntu umwe imita yikunze. Nishaka irorere birikiza ariko. Njya gukora utuntu tw'udusiporo. Tujye muri siporo uyu munsi. Ntabwo njya. Kubera iki? Ntabwo ndi mu. Ndeba se wambaye imyenda ya siporo ahubwo. Ko ndi mu rugo nazindutse ariyo mudi. Naguca inzara. Izi? Izi se ko zashokomboye. Ati inzara zira. Izi nzara zawe zarashokomboye. Arake. Ihangana amafaranga arenda kubona. Ase kano kantu ugenda urebe ahantu gakuye. Urakoze cyane kandi nitwarire. Nzashaka umuntu ukanyambika we wanze kukanyambika. Oya nshaka. Nako nguha. Serenda kwambika. Nako nguha nyine. Ndakakwambika. None se urakanyambika ari ndakaguhaye. Wowe. Oya kihorere. Shaza. Kihorere ndashaka umuntu ukanyambika. Nasi mpari. Umuntu uzajya kukwambika rero ninde? Oya, nese wowe kudashaka ukanyambika. Zana nyine sasa ntabwo nabyemeye. Now my gift. Nubwo Nakabagore rega ntabwo. Ubwo nyine. Ntabwo mbashaka gusa nawe. Ntabwo twasose byakora. Hasi nkamwe. Umusatsi wakuze nyine. Ahubwo ni wowe wagize. Nagize ngo zarasanzwe. Nashokomboye umusatsi. Se gushokombora n'ukugira. Si wowe bizanye se. Nziho bikuye. Gushokombora. Shaka kujya kugabanya. Bwire wa mugabo azanye goshe hano mu rugo. Aze kuza nimugoroba. Sinzi niba yanafite nimero ye. Nimero? Ariko mushaka ni muhamagara.
meze sawa naranguka ngo wanga kubyuka ase nkabura yo ngukangura nabyumva oyize impamvu se wacanye itara kandi ntago jora nyine none ibira bintu nyine uzabyikuremo ngiye ukuntu byambabaje naje ndi kugushaka hari inkuru nari mfite ngiye kukubwira naye nkubwira nta nkuru yanjye nkubwira ndega nawe waje cyane itara kandi iyo umuntu yasinziriye akareba mu rumuri bitotsi bita bigenda ntubona uriya muhungu wo kwa Kabango wa musore ejo twarahuye wa musore ejo twarahuye wo kwa Kabango noneho nabwira ntese ko wabeshye madamu kubera iki utaje kureba Alice ngo umubaze ukuntu ibintu byarangiye ambwira ko amafaranga yayaguhaye ngo cyakira ko wari wamuhaye ngo amafaranga yawe yose yaraguhaye ahubwo kuki utambwiye ko yayaguhaye yarakubeshye ntabwo uriya musore ajya kweshya urarubwo n'ingihe ugize ko mbeshya se oya ntabwo ubeshya buri gihe aka kanya nibwo ubeshya ndetse yanyemeje neza yuko yaguhaye amafaranga muhamagare mubaze nta mafaranga yawikirirwa umuhamagara ahubwo wowe uramubeshye niba utamubeshye ejo nimugoroba ejo naje nshaka yose ngo yaraguhaye arambeshyera se kandi hashize icyumweru n'igice ayaguhaye nayakoresheje iki nanjye ari kumbaza ndabizi se ntayo yampaye kandi ibyo bintu rero utangiye cyangwa uri kumubeshyera ntabwo ndi kumubeshyera for what njye se ndamubeshyera kubera kandi na nijoro naraye nje nshaka kubaza ese ibintu bisanzwe binziho nyine uri kubyiga kandi amafaranga uzi gahunda twatuyafitiye ntayo yampaye ese yambeye yakubeshye nyine ubwo wenda yabona ufite gahunda yo kuyamwaka arakubeshya kugira ngo birangire none se amafaranga turaza kuyakura ariko kuri banki bashakaga amafaranga yo kudepoza kugira ngo baduhe credit biraza kugenda arayaduha kandi yambwiye ko yaguhaye gusa uri guhakana biraza kugenda njye nimuhamagara aransobanurira impamvu yambeshye kandi niyo yarayaduha sarabuzwe n'iki ko yaduha saa yacu hako niyo yayatwima ntabwo twayabona aka gasanete ntago ndi bukakwambike hari kuguramo kagasarama n'ubundi kihorere n'ubundi se ntako ngishaka ntako gikeneye kihorere guma n'ibyansi kereka iyo nzanira n'akasaraba kawe ujye kukarebaho wakataye nagiye kandi niba nakahakuye njyewe ntakurane wavuze ko wagataye wari wagiye aho nagira hazi wagiye urakayasanze kandi wavuze ko watashye nijoro uvuye ku kazi utaha saa 11 nijoro byagenze yose niba nagaragataye aho nari nagiye ugiye urakahasanga kandi wavuze nyine wagataye nyine ndi gutekereza ko aka kabura aho wagataye aho wagiye wari wagiye zikavamo gute kandi nambaye akomeye ugura gafite urukuntisha ntabwo ngafite akuri kubyibuha sindi kurya yakoze ko neza nta mutsi umuntu yabona nk'uwo wagiye kugureba amaraso we bakura ntabwo bawubura ntabawubura mo hano nose ntawe uri kureba nuko yabaye icyatsi yabaye icyatsi imitsi uzi ko kuba imitsi iba icyatsi kibisi ni byiza ni bibi niko buri muntu wese asa niko buri muntu wese asa sinjye wowe nuko hano ari igikara niyo mpamvu bitagaragara ariko njye impamvu bigaragara nuko ari inzobe hano kuki uri inzobe ariko nuko hatajya kuzuba cyane ahantu hajya kuzuba niho inzobe se niho hanyine ab'inzobe nibo abantu hari umuntu uba ufite inzobe yiwe ya naturelle ariko iyo telefone aho yari guhamagara kuki utari kwitaba ngombwa ko mwitaba ndore kuguhamagara ariko reka mwitaba anda uyu mwaramutse tumeze neza nta kibazo ndawufite ntacyo wamvugisha
ryari uravugisha ukuri ibyo bintu ubwo yarabikoze oya uramubeshye ntabwo umva nyine nkubwire wowe kugira ngo umenye uburundi bumubaze uramire baje hano ngaha mu rugo bagiye ahandi hantu byagenze bite nose ubundi barakorana wowe ubundi uwo mukobwa uramuzi ariko umubonye wamumenya ko ari we bari hehe se hano mu rugo iwanjye ntabwo ibyo bintu yabikora hano mu rugo iwanjye umva reka yiriwe mu rugo reka njye kumubaza neza ntabwo ndi kubyumva ntabwo ndabyumva okay sawa akumana reka njye ko ntabwo ari bwiraga rero ukuntu nsigaye njya ku kazi hano mu rugo rwanjye hakaza abakobwa ntabwo ibyo bintu nkeneye ko amakuru akuvamo nta wundi muntu wundi avuye gute wifata njye nagiye ku kazi mwavuganaga uvuye ntabwo mbona ko ndi kuri telefone nyine mwavuganaga ko ntabwo ari ngombwa ko umenya ahubwo ibyo ngira ngo ibyo ngiye ni ukuri cyangwa ni ukubeshya ukuri se kujyanye n'ibikingenzi iyo ngiye mu kazi uzana abakobwa hano mu rugo rwanjye abakobwa rero se wumvise icyo abakobwa nyine ese ko mbona wabigize wifataho ntabwo ushaka kumufata nsobanurira ako ngusobanurire ninde mwavuganaga nyine banza umbwire uwo mwavuganaga mbona ibyo ngusobanurira urumva ko twavuganaga ari ngombwa cyangwa ibyo ndi kukubaza nibyo byangombwa ako sewe kabiri kangahe nkubeshyera nsanzwe nkubeshyera ariko se wanyoye ibiki urabona nasinze none se ninde muntu mwavuganaga ukubuze ntabwo ari ngombwa ko twavuganaga ibyo nsubiza ibyo ndi kukubaza uwo twavuganaga nagusubije nakubwiye oya si oya se arakubeshyera se nyine ninde wundi ninde ntabwo ari ngombwa mupfiki nawe ubundi uwo ari we wese mwaba mupfiki none se uburyo ari buze kuza kukubeshyera njye n'abakobwa ariko ubundi nk'ubwo ibyo bintu bwo kutinyuka ko bimbwira rero koko yunutinyuka kubimbwira njyewe ni ngombe mbikubwire ntabwo numbyumva uba muzima wasinze cyangwa Alice wowe reka nemere ko nasinze ninde muntu ukubwira ibintu nk'ibyo ariko kuki uri kwita ariko si n'ukuri gute uri kwita ku bindi oya impamvu ndi kwita ku bikubwiye nuko ukiri hano njye nakubajije ninde muri kuvugana uhise wikubita uragenda bya hanze nese ibyo ngibyo njye nabwirwa n'iki bintu none ugarutse uvuga amagambo y'uburozi ngira ngo nzana abakobwa arakubeshyera buri wese mupfiki nawe nje inde dupfiki nge nzana abakobwa hanga ryari kuva ryari ibyo ariko warahindutse narahindutse ntose ibyo bintu bikubara wowe umuntu arakubwira ibintu atoraguye ukabyemera wowe ariko atoraguye he arambwira ibintu yabonye nande ryari wowe no ahubwo ni indese ariko nta nubwo basi ujye wubaha urugo rwanjye niba ushaka kubikora ugenda hirya iriyo ntazi ugenda ukora ibyo ushaka ntabwo ujye wataha kunzanira imyaku n'ibiki byose mu rugo ibyo ntabwo bishaka abo ni abadayimoni agushyizemo ntari ikintu njye nabivuga we ni abadayimoni oya njye ntabwo banza umbwire umuntu ukubwiye ibyo bintu ntawe nkubwiye okay gumana ujye kwita ku muntu wambwiye umunsi uzamenya ko ugomba kunyizera nibwo uzamenya ko ibyo wakubwira ntabwo ari uko ntakwizera we kuki yise unzamukanya nk'umuntu ufite amakuru ayahe makuru se ni uko uje umbwira ibintu njyewe ntumva ibintu ashobora gukora iyo umuntu atabyumva ntabwo ari uko azamuka wari kumera nkaho nta n'ikintu uzi ariko wise nta kintu nzi nyine umuntu ubeshyerwa asamera yego da amera gutyo umeze
ase ubundi uri serious ibintu bimfata kura kumfata se umbazi abagabo b'iki gihe cyakoze rwose mbese ari umva nyine umva Alo umva ko ngushaka mu rugo ndagushaka byihutirwa ndabizi ko nguhamagaye uri mu kazi ariko ndagukeneye cyane birihutirwa ngwino mu rugo ndagushaka akazi niba uri busubire niba utari busubireyo ntago mbizi ariko birihutirwa banguka none ahangaha
ufite se ko biri ahangaha niko bimeze bite ibi ko biri ahangaha ibyo bireke kunyere ku rukweto urukweto n'u Rwanda ese kuri guseka ubona bisekeje mu Rwanda urukweto n'u Rwanda ngeze nze ba nyiri inkweto ko ngiye kumbwira ko iki kintu aricyo gitumye umpamagara uru rukweto ni mu Rwanda iki nicyo gitumye mpabuza ku kazi wabuze akazi kukabona muri iki gihe ukuntu bigoye ubu nkubuje umpamagara ngo ninze ngo uranshaka cyane ngo birihutirwa kubera ibi ngibi kubera urukweto erega ndabona wadanduye ibikapu wagize rugera mu cyumba gute uru rukweto ntabwo none uragiye se ko ndeba wahambiriye uranyere ku urukweto urabona ari njye insibiri ukurusha none se ati rwageze mu cyumba gute wageze mu cyumba gute nari ndimo gukora amasuku mu cyumba kuyakora ndarubonamo urukweto si urwanjye uru none rukweto njye n'urwanjye ntabwo ari urw'umugabo mvuga ngo ni urw'umugabo nyine rwageze mu cyumba gute nicyo nshaka mu wowe ubona rwarahageze ntabwo mbizi urakeka se ko rwahageze kubona urukweto bihurira he n'ibi ndi kubona hano nsobanurira iyi ni imyenda yanjye none se uragiye rwose nose rwageze mu cyumba gute urukiza urukweto barabimbwiraga simbyiteho ibiki se bakubwiraga ako n'ubu ngubu uracyari umuntu wo kunkekera utuntu twa feke tw'amafuti ntabwo ngukekera ntabwo ngukekera ukankura ku kazi njye nkareka akazi ngasigara raporo narindi gutanga kubera we hejuru ya telefone umpamagara umbwira ibintu by'ubusa nk'ibi ni ubusa bitaba ubusa ni ubusa bitaba ubusa ubu ngubu ngenda cyaro ubu njye nawe ariko njye nawe turacyari abantu bo gukunda ntabwo ushaka kumbwira runo rukweto ari u Rwanda ese njye nza ba nyiri inkweto nyine njye nza ba nyiri inkweto ngenda bazi ba nyiri inkweto nose mu Rwanda mu nkweto uzingira zirimo ubu ngubu uzi ko inkweto izi urukweto nzi nyirarwo kukurusha urabona no guhamagara ndi kugukinisha utanyinisha ahubwo usigaye ufite ikibazo ndibaza usigaye urwara mu mutwe yego ndagifite kuko ntabwo naba ntagifite babe barabimbwiye rimwe kabiri ngo mbyirengagize bigera naho ntangira kubona inkweto mu cyumba ndagifite kinakomeye yego ubivuze neza mfite ikibazo aruzi n'ibindi ntabyo nzi akanya untesheje ese ubwo n'uburyo kunyizera byawe bimukomeje kugorana uzicuza ninjye utakwizera uzicuza umunsi umwe uzicuza ngo urampura ku kazi kw'ijuru ngo wahandi uragenda ese kutitabaza izo telefone zawe ubundi kuki iyo turi kumwe bakaguhamagara utitaba telefone itaba telefone ntabwo biba byihutirwa kurusha ibyo ndi ibi ngibi ntabwo byihutirwa please ibi ntabwo byihutirwa urumva njye urankura ku kazi ntabwo ukeneye kumbwira ziriya nkweto ari zarageze mu cyumba gute ubwa mbere ntabwo nabikubwiye ntabwo babimbwiye nkaza nkabikubwira ibikiza ibyo ukora ibiki se zahageze gute ntabwo babimbwiye nkabikubwira ukansobanurira nyine kubera ko mugani wawe mfite ikibazo nkabyirengagiza none bigeze aho njyewe nzaba ndahari naba ndi gukora amasuku mu nzu cyangwa mu cyumba nkasanga n'inkweto z'abagore izi nkweto mu nkweto ziri muri iyi nzu zibamo ngira ziriya zirimo ase ntabwo nyizera ubundi none se reka nemere ko nkwizera nose mvuge ko ari undi muntu waturutse ku gisozi cyangwa hehe azana inkweto zijyana mu cyumba ninjye se wazijyanyemo ariko uzi ko sinjye nawe tukiraramo ubu urapakinze ngo uragiye hejuru y'urukweto urampamagaye umpabuje ku kazi nta raporo n'imwe ntanze muri aya masaha wowe urampamagara kubera urukweto
reka ejo bundi nabonye wikubita umbeshyira ibintu ntazi ari n'ibiki kuki usigaye uteye ese kuki wumva ko none kuki ibi bintu bihora biza kuki wumva ko nkubeshyira ngiye ntabwo mbari kutanyizera ariko iryo jambo kwizera si urukweto nsazemo ejo nzasangamo amakariso ejo nsangamo amasutiye n'ibindi nibyo wirirwamo nibyo ukora ukabukekera abandi ko aribyo nirirwa nkora uhura nabyo heza uhura nabyo hiye ariko ubu ngubu umuntu azigira mwiza ageze ryari azakunda umuntu kugera ryara nawe akuko Alice ibyo se byo ni ibiki birirwa bitaba telefone ntawe nkubuza kwitaba telefone bayerekane katurebe iyo telefone uyu si Anje Urukweto ibyizi nkweto ninde karibu mwiriwe neza komera cyane weti Alice sarani Alice mushaka hari ubutumwa bwe mfite Anje yarampaye utuntu ngo ntumuzanire ngo yari yamuvugishije ubwo nyine naza muraza kutumva Alice bavuganye yambwiye ko bavuganye nta kibazo okay sawa urakoze nanjye ndi kwihuta nje hano imbere sawa muramutse neza ubu se koko ngaho komeza so pakinze ntugiye ntuntesheje akazi kanjye hejuru y'inkweto uzi ibyazo watumije ngo ujye kuzitirura uzihe abagenzi bawe b'abagore inkweto ngezaho unkura ku kazi kubera inkweto ariko Alice uzanyizera ryari inkozi iki ko ngukunda kuki utajya ubibona kuki ubica amazi ngo uruhuke wapakinze katima nawe witekerezeho aho ugejeje uruzi n'ibindi se ndabarira gaze sibyo njye ndagukunda sibyo ndanakwizera nta kintu na gito cy'ikinyoma njye nigeze nkubwira ntabwo narimbi ntabwo ushobora kuguca inyuma njye izi nkweto Anje njye navuganye nawe ubu Anne uzazishyira njyewe ngenda namuzi Anje si murumuna wawe ntabwo narimbizi sambana na murumuna wawe basi mbabarira ntabwo bizongera ndakubabariye oya iyo mbabare ntabwo ari uko gukumira ndakubabariye please ngaho nakubabariye oya
ariko nawe nyine jya umenya ibintu ubanza ubaze utuje nyine nakubabariye ariko nyine jya ukurikirana ibintu ureka kwivumbura kandi unyizere sibyo njye hari ibintu nk'ibyo njya kubwira sibyo mugore mwiza sibyo I love you iyo mbabariye reka ntabwo ari ukumera ese mera hari ukundi kuntu umera kutari nkumere se ngaho bituma nkundara ntabwo byakunda ntabwo wambabariye mu mutima nakubabariye mu mutima wanjye sibyo